Ibihe byiza, nizere ko mumeze neza cyane aho muri hagiye hatandukanye. Mbifurize ibihe byiza cyane. Nyamukandagira mu kibuga kikarasa imiriro. Security derby, derby y'umutekano, ni ekipe ya Police, ni ekipe ya APR FC. Match rero ikaba igiye gutangira mu kanya gato, mu minota mike cyane iri imbere rwose. Ngeze rero kuri Kigali Pele Stadium, ndi hanze stade. Murabona ko abafana n'urujya rw'abantu kabisa bari kugenda baza gake gakeya. Ndagira ngo ngende gake gake kabisa, mbagenda runono, ngende mbaganirize, babanza batubwire imbamutima zabo mbere yuko binjira muri stade. Ni match bari butsinde mu buryo bworoshye? Barateganya gutsinda bingahe? Aba ni abantu ba Nyamukandagira, ni abantu ba Police. Tujya kuvugana mwarimu Tistashi, mwarimu w'imikino. Ndabakunda cyane. Reka twinjirane rero ubundi na match yose mumaze kwibona neza cyane. Ni interview, byose ni hano bibera. Short TV, stay tuned. Zaba bakoreye muri hafi yo kwizinukwa. Ndirukanisha abatoza, ndabateza umwiryane mu bafana no mu bayobozi no mu bakinnyi. None se bari kuba amafaranga none ngo uraba? We wambabariye kwe ko match yatangiye nkajya gushwanyaguza. Alright kabisa, reka ngushimiye cyane mutaramu, ubwo turi kumwe, turazivugana nyuma y'umukino. Ndi kuzamuka gakeya, mise nkumura n'umutaramu wa ekipe ya APR FC. Bimeze bite? Fresh, fraîcheur ni zose, alhamdulillah. Umeze neza? Eh. Mayi nkabo kwakiriye uyu munsi. Match se yatangiye? Inota irabura, ni mike cyane. Sindi kuri stade se? Ni kuri stade? Eh. Oh yes. Ye, ntugire ikibazo, ibindi turabivugana nyuma ya match maze. Oya, turabivugana nyuma ya match, ko ndagira ngo ubanze unyinjire mu mukino. Njyewe ntabwo waba waje kuri iyi match ujya utangaza résultat zikabazo, niyo mpamvu ugomba kunangariza ekipe ya APR itsinda ibitego bingahe? Uyu munsi nta by'ibitego, nta tatu. Oya, wowe wirebera atatu gusa. Mbaze muri weekend nibwo nzi ibitego, ariko ubu nta bitego. Ayayaya, uri bukabye cyane. Eh, muri Rayon niyo uzi ibitego. Muri weekend ndazamura guhera kuri bitatu kuzamura. Kuri bitatu kuzamura. Eh, hari igihe biraba bitanu cyangwa Kubera bitandatu. derby y'umutekano, ahangaha ugomba kuvuga ati niyo natsinda kimwe nta Niyo kibazo, ni natsinda abantu kimwe bacu. kuko ni abantu bacu, ni Ni abantu abavandimwe. bacu, nta kubasagarira. Eh. Icya mbere ni atatu, ubundi ukaba tujya ufite Tatu. ewana wuzuye neza cyane mu mahoro. Abapiga tatu bila. Ye baba we, bila. Eh. Ayayaya, Rayon Sport uvuze yuko uzatangiye kubara ibitego kuri Rayon, ndagira ngo nayo Ni kuva kuri bitatu kuzamuka, Kuva kuri bitatu kuko uzamuka. yo nta bushobozi na bukeya. Ko nabonye bazanye amavuvuzera rutamwe Ibyo yanyu, birabareba. wafura we. Urwigwa rwa mushushwe. Hey! Oya. Baratwiganye ariko bizabagora. Akantu nabonye harimo akantu ko gukopera. Batwiganye, twe twe twigana amashyi yabo. Reka reka, ntabwo Wafanye murayigana. kazi, natwe Mufite umwihariko tutafanya wanyu. kingine. Eh, ye baba we, tanga ubutumwa ku bafana ba ekipe ya Rayon Sport bakomeje kwijanika ngo turi kuri Polisi, ariko iyi match niri kuri koroza. Abareyo ni mube maso, abareyo ni mube maso, iby'abasaza babakoreye muri hafi yo kwizinukwa. Ndirukanisha abatoza, ndabateza umwiryane mu bafana no mu bayobozi no mu bakinnyi. None se bari kuba amafaranga none ngo uraba? We wambabariye kwe ko match yatangiye nkajya gushwanyaguza. Alright kabisa, reka ngushimiye cyane mutaramu, ubwo turi kumwe, turazivugana nyuma y'umukino. Alright kabisa, rero ngira ngo murabona ko abafana mu by'ukuri ba ekipe ya APR FC ndetse na Police bari kugenda binjira agake gake cyane. Niyo mpamvu tuba tubanje kugira ngo tubanze tugere nyine hano aho abafana baba bari kwinjira, kugira ngo tubanze turebe imbamutima zabo, baratekereza iki kuri uyu mukino. Reka ninjire gake gakeya. Salama kapo, meze bite se? Aba ni abahuriga ba ekipe ya APR FC. Reka tugende tugeramo gake gake cyane, turebe ko abahuriga babinjiye cyane. Babinjiye ubu ngubu, ntabwo bapfa kubabona, abahuriga babinjiye cyane kabisa. So ikigendero ni iki rero? Ni ukugira ngo wenda mbereke uburyo ki nyine abakunzi ba ekipe ya APR ndetse na ekipe ya Polisi bari kugenda binjira. Ubuse ndindiriye abahurigara, baba ari abana b'abataramu nyine baje kwirebera nyina game, ariko ndamutse rwose nshyikiriye ba bataramu baba bakanyuzaho rwose, n'ubundi nabaterekaho nta kibazo kuri shoti, mukabumva. Meze fresh. Fresh kabisa. Uri umufana ekipe ya APR FC? APR. Eh. Nabona. Nyamukandagira mu kibuga kikarasa imiriro. Irakushanyaguza iriya. Uherereye muri fan club? Tangiye tubwire amazina. Fan club yitwa Twigendeho. Twigendeho. Eh, Fan okay. club riri Ah, ivi. irahari se? Ah, ah. Twigende cyangwa n'umurava? Ni umurava. Ni umurava. Niho Twigendeho se? Oji. Okay. Amazina ni ayahe? Utubwire. Tubwira amazina, uhita unatubwira rwose umukino wabona uri buze kugenda ukurikije uko ekipe ya APR Amazina yanjye banyita Katumugi. Katumugi. Gera neza, mera neza. Katumugi, mtoto wa Kimisagara. Mtoto wa Kimisagara. Ah, wa Kimisagara. So ni match ekipe ya APR ndetse na ekipe ya Police, ni derby y'umutekano, ni derby ubona muri buze gutsinda mu buryo bworoshye? Bikeya se? Ni byinshi cyane. Bingahe? Kuko iyi match irahita inabinjiza Ni bitatu, ni muri game ya ekipe ya bitatu, Sport. ni 3-0. Ariza ni ndogo. 3-0. Chukwuemeka na hivi. Victor Mboma nawe hari Victor Mboma afite ikibazo cy'imvune. Ariko Mama Uboneka. arabikora cyane. Amadou. Penalty. Alright. Kwa kumi. Oji. Off, off. Asante sana, reka tuzamuka tujye no kureba n'abandi bataramu tunerekeza ku kibuga. Yego pa. Tuyifurije intsinzi. Sawa, merci. Asante sana. Alhamdulillah bil Alright kabisa, aba ni abahorwa ba ekipe ya APR FC, mu by'ukuri bafite nyine ambiance, bafite uburyo ki bagenda bumva nyine iyo situation. Abakurikiye ntabwo ndi kubabona neza cyane, ntabwo ndi kubabona cyane mu by'ukuri, kugira ngo reka tube duhagazeho gato cyane, bagenda baza. Tuba tubarindiriyeho gake, nta kiri kunyirukansa rwose, ubundi tubanze twumve imbamutima zabo. Polisi FC, polisi kumbona abapolisi tutababona, bimeze bite kapo? Bimeze bite? Abafana ba polisi nari kubabona, bimeze bite mwebwe? Barahari, binjiye nuko. Ni wowe wenyine se uri? Njye naje nkerewe. Mvuye i Nyabihu. Nyabihu. Akarere ka Nyabihu, umurenge wa Jenda. Tangira utubwire amazina, ubundi tube twandika kabisa. Nitwe Tumusabira Alias Nyabihu. Nyabihu, ekipi ya polisi iratsinda bingahe ekipi ya APR? Ishobora gutsinda wenda 2. Ishobora cyangwa? Oya, iratsinda 2. Iratsinda 2. Kuri 1. APR nayo ni kuko irakomeye, ntabwo twavuga ngo ntacyo yakora. Kuko nayo ni ikipe. Ni ikipe. Nayo iri Kandi guhangana, ishaka amanota. Wumvishe kuntu umukuru wayo yayibwiye Ishorongi? Yamubwiye ati: "Ndashaka amanota, ibitego." Ariko bijyanye namwe ibyo mwifuza, ntabwo bashobora kuhatsinda nyine. Gutsindaho ntabwo bishoboka, c'est impossible, c'est impossible mu Gifaransa. Tu parles français? Mu Cyongereza? Never. Kinyarwanda? Ntabwo bishoboka. Alright kabisa. Ntabwo bishoboka. So ubwo ngubwo rero, abo ngabo ni abakunzi ekipe ya polisi, ariko mugira fan club? Muherereye muri fan club? Njye ndi mu bumwe. Ubumwe. Ubumwe fan Fan club. club mugizwe n'abantu bangahe? Kimba mbona ni abantu bake, ndetse ni abantu bahari. Ni benshi, ni benshi, bamaze Ubwitabire kuba bwanyu benshi. buracyari hasi cyane kabisa. Oya, Buracyari oya. hasi. Ni benshi, ni uko natinze mvuye mu kazi, ariko nanjye ngomba kwitabira umukino. Ok, reka tugushimiye cyane, ujye ku murongo, ubundi ujye kureba game, natwe turaguma aha ngaha tugenda tuganiza bamwe bagiye batandukanye n'abafana bagiye batandukanye. Ndagushimiye cyane kapo. Urakoze cyane. Asante sana. Asante. Alright, ubwo rero turagenda tuganiza nyine bamwe mu bafana ba kipe ya Police ndetse na kipe ya APR FC, babahuriga nyine b'indani, baba babikurikirana cyane, niyo mpamvu mpamagaza ngo tugende bategereza, bari kugenda baza gake gake cyane. Ubwo turaza kugenda tuvugana gakeya kabisa kugeza ninjiye muri stade nanjye mu kanya, ndakererwaho iminota mike cyane, ariko n'ubundi uko byagenda kose ndagenda mbikurikirana neza cyane kabisa. Ngira ngo muri kugenda mubona ko bagenda baza gake gake, plan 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 plan. Haracyari kare, haracyari kare. Tuba tuhageze hakiri kare kugira ngo dukurikirane n'imyinjirize nyine hano kuri stade. Bajya yipureminga bavuga ko rwose ikijyanye no kwinjira kuri stade ngo biba bigoye cyane, abafana bajya babyinwa cyane. Ndi kuzamuka gakeya, mise nk'umura n'umutaramu wa ekipe ya APR FC. Bimeze bite? Fresh, fraîcheur ni zose, alhamdulillah. Umeze neza? Eh. Mayi nkabo kwakira uyu munsi. Match se yatangiye? Iminota irabura ni mike cyane. Sindi kuri stade se? Ni kuri stade? Eh. Oh yes. Ye, ntugire ikibazo. Ibindi turabivugana nyuma ya match maze. Oya, turabivugana nyuma ya match, ko ndagira ngo ubanze unyinjire mu mukino. Njyewe ntabwo waba waje kuri iyi match ujya utangaza résultat zikabazo, niyo mpamvu ugomba kunangariza ekipe ya Pirates ibitego bingana. Uyu munsi nta by'ibitego, nta tatu. Oya, wowe wirebera atatu gusa. Mbaze muri weekend nibwo nzi ibitego, ariko ubu nta bitego. Ayayaya, uri bukabye cyane. Eh. Muri Rayon niyo uzi ibitego. Muri weekend ndazamura guhera kuri 3 kuzamura. Kuri 3 kuzamura. Eh, hari igihe biraba 5 cyangwa Kubera 6. derby y'umutekano, ahangaha ugomba kuvuga ati. Niyo natsinda kimwe, nta Niyo kibazo, ni natsinda abantu kimwe, bacu. Kuko ni abantu bacu, ni Ni abantu abavandimwe. bacu, ntabwo wasagarira. Icya mbere ni atatu, ukaba tujya ufite Tatu. abantu buzuye neza cyane mu mahoro. Abapiga tatu bila. Baba we, bila. Ayayayay, Rayon Sport, uvuze yuko uzatangiye kubara ibitego kuri Rayon, ndagira ngo nayo Ni kuva kuri 3 kuzamuka, Kuva kuri 3 kuko kuzamuka. yo nta bushobozi na bukeya. Ko nabonye bazanye amavuvuzera rutamwe Ibyo yanyu, birabareba. wafura we. Urwigwa nka rwa mushushwe. Hey! Oya. Baratwiganye, ariko bizabagora. Akantu nabonye harimo akantu ko gukopera. Batwiganye, twe twigana amashyi yabo. Reka reka, ntabwo Wafanye murayigana. kazi, natwe Umwihariko tutafanya wanyu. kingine. Ye baba we, tanga ubutumwa ku bafana ba ekipe ya Rayon Sport bakomeje kwijanika ngo turi kuri Polisi, ariko iyi match niri kuri koroza. Abareyo nimube maso, abareyo nimube maso, iby'abasaza babakoreye muri hafi yo kwizinukwa. Ndirukanisha abatoza, ndabateza umwiryane mu bafana no mu bayobozi no mu bakinnyi. None se bari kuba amafaranga, none ngo uraba We wambabariye kwe ko match yatangiye nkajya gushwanya. Yabaye nziza bayirangiye.